Ibyo koko ngirente, nkubwire ko ari wowe unkunda, umutima wanjye nkaba nkujyanye iyo, nanjye uwanjye ngakaba nicaye iyo, kandi nkagukunda byuzuye. Agasheri, dore uwo nkunda nsize mu bushorishori, simbasha kwigeza hasi. Ndamureba wese nkamwenya, umutima ugatwarwa nanjye, nareba aho nicaye nkumva isi irimo kugenda kubera umuzenguruko wo kubona ubwiza bwe bwuzuye nyaburanga. Ati: "Mama, iki tegereza ngo igihe cya nyacyo, wenda nanjye nzakubwira urwo ngukunda rwose. Ntabwo ari amafuti kandi ntabwo ari amashyengo, si ugushyenga gusa, nkanasenga ngiye kukubwira urwo ngukunda. Mutoni wamugoje, ukankura mu bandi, ukamutora mu bandi, cyo ngwino maze unkundire rwiriza, nanjye nkujyanye mu bageni, nanjye nkutake mu bandi. Ha, icyo najye kugutwikurura nacyo byantwara." Ati: "Yakoze iteka nteruro nk'izindi, ndicara nanjye ngategereza gusa. Uwanjye rwose naramubonye, simfite icyo nashinja Imana kuko ndashima gusa. Ariko Mana, dore kuntu ancira muri humye, nanjye ngatangira kureba ibicyazicyazi, kumbe niwe ubu nciyeho, nanjye nkagira ngo ni inyenyeri imanutse, inyenyeri imanutse kandi ikaba iri kumwe n'umumarayika mu ijuru, wo mu ijuru rwose, niwe mucunguzi wanjye. Nabonye uyu mukobwa rwose, umutoni arambatije rwose. Nkundira nkurate, muteteshe, ngukure mu bakobwa, ngukure mu bandi, witwa umugore nanjye nitwa umugabo, bityo tubyibuke twabyaye abana, nanjye nitwa papa, witwa mama, twibera umwe. Ariko urumva, rumuri rwanjye rumurikira, uramutse udahari rwose ntacyo naba ndiwe, kuko umwijima utabayeho urumuri ntirwabaho. Kandi ndagukunda rwose, ubuzima bwanjye bwose nzahorana nawe. Urukundo nagukunze ntabwo rufite kuba rwakwandikwa mu bitabo gusa, ahubwo ruzavugwa no mu byavuze tutaravuka, isi itararemwa. Burya ninjye ni twebwe bari gushushanya kijya gihe ngo natwe tuzabashe kubana neza urukundo. Bityo nagukunze, tuzakomeze twiberereza rwose. Urwawe nduha agaciro kandi duha igiciro gihanitse. Ndagukunda, simfite guca ku ruhande, amaso yanjye nyahanika iyo hejuru kugira ngo ndebe ko twagumana by'iteka. Ariko urukundo kunda. Erega disi simbe ndi kuvuga ubusa ngo wenda ngo nsige, ntabwo usanga wowe sinsige ndi kugusiga, ahubwo mbe ndi kumwe nawe. Urukundo nagukunze ntabwo mfite kubona aca ku ruhande, ndagukunda. Ni wowe nabonye isi ikikanga, bityo ibirenge bikikandagira, nkareba ku isi nkihanga, gusa amahanga yanditse akakurata. Ndakureba rwose ngakurata, kuko aricyo kirato cyanjye nabonye, nicyo wowe nkwiye kurata muri byose, kuko urukundo ngukunda ntirufite kuba rwajya ahandi. Ndagukunda rukunda. Ngahitegereze ba bandi bakubwira ko ari ab'umungarisi, ngo bagiye kukujyana ngo iyo kure, ngo bakuremere ngo za benzi benzi se batagira ni benzi, ibyo ngibyo bimaze iki? Tegereza ngewe nyawe nkugurire igisukuti, nanjye tujye twigendera mu muhanda dutembera, atari ya majoro y'urubuyera, ahubwo dutembera njye nawe twabaye pata, turimo aho ngenda ngufashe agatoki kandi kuko ari wowe naremewe by'iteka. Rukundo, ese wibona ute? Wibona ute ko ari wowe naremewe, ko ari wowe nabonye mu ijuru, ijuru rikakinguka, nanjye nkabona umuryango umurikira gusa, uwugeze ukaba urasohotse, nanjye nkagukunda byuzuye? Maze rero nkundire nkubwire di, Ariko harya ubwo